baby girl. Come on, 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 come on
mukarasa wizi koma. Yeah, kuchase makamba garuni kamba mjini chini mfani jisha kamba na barutu ya mambo ni namge mambo ni kanda ya banyar kwanda saka minusa sabutare saba ya kure kurumi na teke ni yudu teka mumitwa ya tuturi mumigo tabahika mumiparwa ye tabahika namuri bim ye tabahika namuri ram ye tabahika anina ya mambu ni proudi ya kubuka kwa mbano ya tiradi. Imamu twazina. Yeah. Yeah. Oyu yitwa Norberi. Amashi menshi cyane. Saka kibo dia kabiri. Yeah. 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 Uyu guyu yitwa Arberi. Amashiku yi RPB. Amashiku ashane kuri Arberi. Tujye kumusaza hano. Yeah, yeah. Oh, you twa gadi. Ano ari tsigaba gikuru cyane. Ndashaka kuku. Zamura,
ba photographe mutari kunshiramo nzaruburana okay okay nyuma dushimire cyane sewe abandi mubamashi mubamashi tubongera mashi nyuma yo kutwakirira abahanzi nema ndetse na city two karigombe na bina hanabo city two yimutse abantu bose nabo mu burasirazu abantu batarajya muri VIP nimuzavuge ngo mwariye show ni aya 2200 yonyine hanyumuka na yanywera cyangwa ngo ukomeze neza cyane niyo mpamvu nkubwira ngo umuntu uri kureba show adafite icyo kunywa wasigaye sibyo gerageza winjiye muri VIP amatike ari hari abinjirira ndetse ibyiza waturukana tike yawe inyuma aho biri gutangirira so dutangire twakire umwanzi wa mbere mbere yo kumwakira nk'uko dusanzwe tubigenza tugira gutya tukakira ubutumwa bw'abafatanyabikorwa batandukanye ubu butumwa ngiye kubagezaho ni ubwa polisi yacu amashyi menshi kuri polisi nasiyonali y'u Rwanda amashyi menshi baba tugeneye ubutumwa butandukanye niyo mpamvu murebe kuri screen ziri ku mpande aho ngaho twumve ubutumwa batugeneye muri iki kirori inshuti zacu twahuriye hano mu birori kugira ngo twidagadure twishime ariko tuzirikane ko amagara aseseka ntayorwe niba ufite ikinyabiziga irinde kugitwara wanyoye shaka ubundi buryo bwakugeza aho ujya wiringiye kandi bukubungabungira umutekano bukabungabunga n'uw'abandi murakoze tugire ibirori byiza muriteguye kurya ikirori turya ikirori uyu muhanzi yambwiye ngo hari azacya sinzi karitsiye yandangiye ngo yakundaga kuzereramo ariko ngo muramuzi muranamwemera urumva ikindi niwe muhanzi ugera kuri stage so akayikubita yabiteguye tumuzane abantu b'ingoma turabizi mukunda izi njyana baramuzi hose arakomeye twakire afite amazina menshi ubu yongeyeho ngo mudatenguha ikindi ngo nawe ni mpuzamahanga twakire international hit Eric Senderi
Thank you.
Habasore bariho ariko nakashi zagize zite
nibarakunze ndirimba za muri biganza bibiri nanone turebe gutya gutya buryo yumata nibumata We'll be right back.
umuhanzi wa kabiri reka mbabwire ngo Radiant yacu nimbwa Radiant musubize ngo yacu Radiant yacu nyumve wanje Radiant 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 yacu bakubwira ngo turadadiye niba udafite ubwishingizi muri Radiant menya ngo wasigaye wowe ubayeho gutu udafite ubwishingizi muri Radiant Radiant rero n'ubwishingizi bwiza bugezweho kandi buciriritse inoti ya 500 yawe 2025 urabumeze neza ugiye mu buryo bwinshi cyane dore ko batanga ubwishingizi ku mpanuka abanyonzi mu bagane motari gana Radiant shoferi bivuge shoferi motari gana Radiant yacu ugira aho yacu muhinzi mworozi Radiant yacu reka mbere ko tuzana undi muhanzi aba nabo n'abaterankunga bishi gikorwa imyaka myinshi ni Primus yacu Primus reka turebe video ya Primus mwerekeze kuri screen amaso twumve ubutumwa bwa Primus inzoga igezweho DJ batuzamurire aha ni iwacu niho nkuri imbaraga umva dore shuti umucyo ni wose Jana tisa majwi y'ababyeyi Niyo wanjye n'umutima w'uwozi wanyu Nawe wibuka iyo wavuye Reba ubwiza bw'umujyi hirya hino Umuriza tuza maze wumva ayo majwi Zerekwa ibyo waba uzongera ukabibona Aha ni iwacu numva n'imbaraga Numva di, ndonge numva di Numva iziro zihumura imihanda y'iwacu Najya bisumba, iteka ndanezerwa Iyo ndi iwacu Yo ndi mu banje, yose ni mu nanje Ndanezerewe ibihe byiza Yo ndi mu banje, yose biba mu nanje Primus, yacu, iwacu Primus yacu Nago ubivuga neza arahita yambara umupira wa Primus Primus yacu Abinyoma nago mbumva Primus yacu Primus yacu Uyu muhanzi reka duhindure injyana gato sibyo tuvuye mu bintu by'ibi afro n'iki reka duhindure injyana Uyu muhanzi yakoze muziki we kuva kera muramufana muramukunda yagiye muri za gumaguma Primus gumaguma superstars zitandukanye sibyo Ari bamwe muba rapa cyangwa mu bantu bafite hip hop ikunzwe mu gihugu tuzane umuraperi ubirimo neza ufite rapu nyinshi yambutse na nyabarongo
Zabura Makabiri Quatire. Show you the world.
ndabona ariko mukonje abashaka ko dusimbuka bari hehe bari hehe ari inyuma bari hehe ruguru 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 twagiye abashaka ko tugenda akaboko hejuru rimwe kabiri gatatu burya buri wese yamweye icupa rye yitwa mu mizigo Limone,
Oh,
Yabahaye abantu mwese mwatinye kwambukanya barongo pole sana.